Ntabwo nzi uko ubigenza ngo inama zingambanira uziremuze. Ntabwo nzi uko ubigenza ngo imigozi impambiriye uyihambure. Ninde uzi uko wabigenje urupfu rwa Lazaro ruhinduka ibitotsi bye. Ufite inkuru nyinshi zituma nkwizera, umutima wanjye ushaka kukwegera. Narabimenye ko nta n'umwe uheza, ijambo ryawe ryambereye ipfundo ryiza. Rimbwire ngaho rimbwire, rimfata ukuboko nkareka kuzerera. Niyo byanshobeye nabuze aho mpera, ijambo ryawe niryo rinyobora neza. Rimbwire Mana rimbwire, mbonye mu maso hawe umucyo wawe urandasira. Kuvuga intambwe zanjye zabonye aho zikwiye guca. Sinsiba kumva ijwi ryawe rikunda kunyongorera, rinyemeza gushibuka nubwo ndi igiti cyatemwe. Riti ndabibona kutonekara, gusa humura ninjye uzakomora, nzakomora, nzakomora, nzakomora. Nubwo utonekara nzakomora, nzakomora. Nubwo utonekara nzakomora.